Batita kumafaranga yava mafaranga mama we kwa fanyi jikona ijifu we ijifu chishumunu shenye we arafa maramuhamba kubera uburibwe bwacyo mama we kiragahora mu bikona ubureyo burya buravukanwa ngona mureyo burya n'ingabi abimana yahayo baravukana bakazana renda babusazana yo yo futu walahi bakabikarimenya ndumva ko ibintu byose ari amahoro hanyuma turi kumwe n'abahoriga ba Rayon Sports ikipe umwarabu umwanya igitego kimwe kuri kimwe ari Kigali ikipe arabura iminsi igera itarenze itatu gusa mu bakinnyi ukina wo kwishyura ku bwanyu nk'abahuriga ikipe mubona muyikuramo ibyo mwakoreye na Irundi ibyo mwakoreye umva bacumbwa mu Kinyarwanda ngo utecyo utesika ntibazi guterekera inatwe ibyo ni byacu turi mu Rwanda ariko ni ukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sports uko atari yanjye ntibe iyawe ntibe n'iyundi ntabwo agomba kuza kwitegekeramo twebwe ubwo tugomba kuzana wa wundi uzi iyo kipe wayikinnyemo ukamenya ngo iyo kipe rero barayikinnyemo ukunda ibigenda uku ayibera umutoza noneho ino kipe ari yaranahagiye ari muri baba ndebe babavutiye bine baravutiye bine uko byagenda kose bazibanga bakoresheje nako kantu ntabwo kaza niyo mana dusengira akomeye abareyo n'imana itabura guseruka Turi gusenga, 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 turi gusenga,
uribuka uribuka nibwo isosi yaguyemo inyi isosi yaguyemo ishishi tukina na inyimba inyimba uribuka uribuka twanye kuri mufana ari yakubise yuzi turimo turateganya tugomba kurebera twese kuko nibyishimo ngenda byizeye ahubwo namwe n'abanyamakuru mutangire mutubwire bashaka umutekano kugira ngo iriya kipe tuzajye kwizanikana kuko ndabizi bizashoboka uriya kubwira ngo ntambwe ijya sima akeke mfite batista wanjye n'abakoca barahangaha buri kize buriya n'abazungu yenda kugurisha wanyu wawunye wawune imbeye imyate wawune twirukanye niyo dukuye muri afurika y'epfo buri abangaba ni ishema ry'abanyarwanda umunyarwanda yatinye mu barabu batisita yaduhesheje igikombe n'abagomba kugaragaza idapfo ry'igihugu rikazamuka ibyo byiza mu bantu uko muze yaduhaye mituweli akaduhagira imwe akaduha umutekano ntabwo tuzafata ariko nari hano ubundi bintu byisubiye muri none se niba waratsinze ikipe none ukayitsindira uri n'umutoza nawe ayo mutekano agashaka ayo mutekano arigaragaza ni ukuvuga ngo yakubise ari umukino none agenda kwikubita ari umutoza ari umutoza kandi ntabwo bizamugora kuko ubu ngubu biri mu kubangama kwa kundi none se urimo urabakira saa moya ariko rero kuba yabakira saa kumi n'ebyiri niyo mpamvu ubona arimo gushwanya ku mpande zose hanyuma akandi kamorare sasa rero Reyo siporo we gikundiro rwema Reyo siporo we mutaramye wa ruhago Reyo siporo we yo gukunda bitabaho Reyo siporo we wari kubitwigisha Sinda amakipe yahoze mu mahinda Sinda amakeba ubahoze ku nkeke Sinda sinda sha sinda Guarda, tu c'ha gani re. Questa fugente. Arriva tu cugare la picture sport, ariko noneho gatugaruka gatugaruka kuri mukera. Cheba ntabwo natumaza gatugaruka. Imaze n'isi yarahakurya irimo iritwara neza. Oya. Sabare gukina. Uvuga iki? Yesingora. Ndafite umuvandimwe. Ndatangaje umufana. Umurenge wiwabo n'igidugudu. Fair play bako. Ni ikipe yagaye igihugu sibyo kandi noneho ni abasirikare nubwo wenda arimo babandi batuva bamoko batugira Shampiyona ngiri na mambagira bashutse abandi bazara abandi basirikare bo babandi bakinemo wa mupira ko cyumweru bo bajyana ikipe yo mu kiciro cy'ambere no kuba ngo ko bari mu gutsinda hari ibyiza pe wena kuko bajye bagarirwa ariko ni babeshye ngo bahuye n'ikipe bamwe barahura n'ama kipe akora ku cyumweru bo bakajyana ikipe mu kiciro cy'ambere ngo se bihure bari bo barahura n'aba veteran bo abandi bakine ku cyumweru ibyo byo bya veteran wabikuye oya ngenda bizi amakuru ndayakurura neza ngembare mu munsi ku wundi barahura n'aba veteran babandi bakina ku cyumweru mwaba binahe wacu ngo batsenze kipe ya hehe shatu je tubwire ubari kimwe wowe niyo bari mu mukiti wewe kuri guseka bimeze bite none se ndire reka se eh no no se no ramya kuri akipe ukira n'aba veteran bari gukira n'aba bandi bibitse nari haje firiti babari gucugusa babari gucugusa rata babari gucugusa imicere n'amafrida kuyabegire kubera mwese jabere uri umusirika mwese mazi nsere umusirika none se aya aba bose umva pari oya oya ujya kumwenda wamba umwenda w'akazi oya wenda bagiye bagihagarariye pe ariko bakina n'abari oya niba bafetera nta nubwo tubapfobaje kuba tagarariye igihugu ariko nabwo bari gukina n'ababyemera ku rura rugamba na rugenza ku ruhande rwanjye urabizi kagame adaye ibuga byinshi bigiye bitandukanye ndizera ko ukuntu njya nigira n'inyamirambo nkabona we na rugero ikipe y'abasirikare ikipe y'abapolisi tera gufatana n'ikipe orojinari y'umusirikare buri abasirikare n'abakora siporo none se kubera icyo umusaza asigaye atubwira ngo kuwa gatanu tukore imyitozo si batanga ikiruhuko muri leta nimugora se baruhuka bakajya gukora gukina imipira y'ikipe byose wenda na basiketi bo bari gufata ikipe ya gisirikare orojinari bakaba ariyo bajyana ubu ngubu ubwo wumva niyo yatsindiye ikipe wavuga ati umufane ndamuzi gureba kasuriye nanjye nkamenya ko amukasa ariko nimba ndabona umukinnyi n'ubundi usanzwe kandi umusivire nanjye muri make ubu nanjye ningira amahirwe nkagira impano nkakina umupira cyangwa akawukina akagenda nawe azahita uba umusirikare ni ukuvuga nk'uko bimeze ko ni ko bimeze ko mbona nta kintu dutangariza bimeze bite we ngo uzwiho kuri umusogongezi ngo umaze imyaka umusogongezi ukabona amaraso yamubona apanzemo n'ukuntu gusa tubwire kumbona wifashe ikipe yawe bimeze bite
Ushangwa subiza ukoresha ikigoyi zindi mpamvu muravuga ikinyarwanda ndakivuga gari nyine ngayima nyine mbira kuri mukeba wawe wowe mukeba wamubona uti mukeba wanje yira kite yagiye yari ya gisirikare ariko ndabwo ari abasirikare neza umbwiye wahambira ngo Jabere ni umusirikare neza koza amafunzi ge kingani kugira ngo abe umusirikare manzi tiyeri ndi yakenye muri reyo neza kugira ngo ube umusirikare ubundi nanyereka mbabaza kugira ngo umuntu abe umusirikare akora amafu akora ikosi giye kingana iki ngo rero hariya ntabwo nabyemera ahubwo ni ukuvuga ko ahubwo bafata abasirikare bakavuga ngo abasirikare bakajyayo n'abandi abasirikare bo bakajyayo abasivile nabo bakajyayo ntabwo nabyemera ndabona ikipe ya gisirikare ni ikipe ahubwo ya gisivile ikorera mu gisirikare ngo ngaho rero mbwira iyo myaka yo gufata ubusugongera ubuvuga uruka na maraso yawe yaje kuba umutuku n'ubururu umutuku wavuyemo kubera ko navuye igisenyi ngiye nafanaga genzeri iwacu igisenyi ubwo yari ari umutuku n'umweru noneho uhavuye nk'umutuku ahita hajyamo ubururu ubu rero ni ubururu n'umweru ngenda n'amaraso ngira ntago ntago harimo inzoga ndanikindi kirimo arimo sikoro harimo inzoga ya sikoro ndanikindi kirimo kandi zabondwaraga nimba mu Imana ninyweraga sikoro gusa singware uwiteka yaramfashije yino nzoga nimbya byose iyo uyiriye buriye byose harimo ibirinda indwara bitera imbaraga ibyubaka umubiri imyaka mirongo itatu isogongera n'umusogongera yatangiye kera n'uwazamani mbese wowe uri kundeba ukabona ameze gusa ejo ndago ryahiye ubu sindi umukanishi ahubwo niwe wagira ngo niwe oya uri kubona ndi umusuderi reba iri jisho uri kubona ndi umusuderi iryo jisho ni ukubera gusogongera ni sikoro rwose yibereye iyo myaka mirongo itatu